Halo. Ndakumenye yewe na nyine nanjye nari ndi muri ya nzu, sinakubwiye ko nubatse inzu nayujuje se? Ii. Oya, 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 aba ugiye kumbeshya aze. Ibyo bintu uri kuvuga ntabwo ari byo. Ngeze ibyo bintu mbijyamo. Ah, oya, ah, waba ugiye kumbeshya. Nyine wa mukobwa twari inshuti, ariko ubu wapi. Ingo nyine yaravuze ngo ngewe ngo nta mafaranga ngira, ngo n'inzu mfite ni mbi. None se wowe ngo bimeze bite, wa muhungu mwakundanaga? Wa wundi wari uzi gukina basiketi. Ukase hahandi ku muremure, ukamanuka gatoya hafi n'ikibuga. Uri kumwibuka? Aya, kandi mwari muri inshuti. Oya, nyine nanjye ari kumbeshya ariko. None se mama wawe? Nyine nanjye mama naramubwiye ngo ubwo nujuje inzu ngo ngiye kurongora. Ariko nta mukobwa ndabona nyine. Wankunda se ubwo? Nanjye ndagukunda. Nanjye nta kibazo ubyemeye. Aya, ariko harya se hari undi muhungu wa wundi n'ubundi utuye kuri ka gasantere muturanye mwakundanaga? None se wamujijije iki kandi ari umukire? Oya, inkweto ngo ze ziranuka. Ah, nawe urabeshya. None se rero nanjye ndagukunda, ariko ndashaka subabara, ariko ninkubwira wihangane. Nshaka ngo ugire uzamubwire akwandikire ibaruwa wa muhungu mwakundanaga, uyinzanire, nyereke mama ko umuhungu mwakundanaga mwatandukanye neza. Bashaka umukobwa ufite imico myiza. Namara kugusinyira wa muntu mwakundanaga, uzayizane. Inzu nta kibazo, iruzuye, ngiye no kuyipavoma, irasakaye, nta kibazo. Sibyo? Uzamubwira guha ibaruwa yemeza ko mwatandukanye amahoro. Ntabwo bigoye. None se kumubwira akandika agasinya gusa? Ukubwira umuntu ngo dore twaratandukanye, nsinyira ibaruwa ivuga ko twatandukanye amahoro, byakunanira? Azabisinya ndabizi. Ndabizi ni umwana mwiza. Mawe nyine yarambwiye ngo nzabanze ngo umuntu twebwe tuzakundana azansinyira ibaruwa yuko yatandukanye n'uwo bari bari inshuti. Abakobwa b'iki gihe. Oh, no. Nta kibazo. Nzaza kubareba mbibabwire. Nanjye nzakwereka iyanjye yaransinye nanjye ko twatandukanye amahoro. Sawa rero, igira ibihe byiza. Ndagukunda. Ni sawa sawa.